Hano John Ping. Man, wakwisose man, ngakubwira ko hari ibyo ngushakira. Ntaribi. Ntaribi rwose. Aho kigira vuba, ihute. Ihute. Mva mbese, niko gatumba inda wigana bakiri batumba inda, kandi ari inzoka n'imirire mibi bakiyitirira burarirwa. Vumbura ibyo uvumbura mbyumva. Ugize ngo Nyine Kimani, nari mfite gahunda, nari mfite projet. Iyihe se, ko nta projet yawe nzi nzima, kandi bya bigambo byawe uri kumbwira? Ikibazo cyawe kuvumbura nk'ikinyamashashi kugira ngo ni ikinyarwanda kwamba. Ah, kashanda kumenyere. Ugize ngo Cya gikorwa mwana cyara mu cyaro cya Karikata. Ikihe se? Cya kindi ngo cyita ngo ni icyamamare hano nyine, nawe urakizi. Ariko wamuganire, reka ntuze numva ibyo ugiye kuvuga, wasanga ari cya kindi cyo numvishe mwa cya cyaro cya Karikata. Ugize Nicyo ngicyo? Nicyo. Aha, none umva rero mwana, njyewe ukumva mani ngo abahungu iyo bagezeyo ngo kibaca amazi. Ntiwaresha, nanjye narabyumvishe ibyo ngibyo. Nyine njye nshaka mani uriya mukobwa, njye basi ntangire gutya nyine, nawe urabizi. Ntabwo bishoboka bro, uriya mukobwa nanjye ubwanjye nageze yarankatira ngo nta kintu mwavugana. Uriya mukobwa wahora abizi. Eh. Ha, wewe njyewe ndamutsindira sura, urabireba se. Ugize ngo Wagenda ujyayo witwaje icyo cyane, wagira ngo ni isoko reki wateretse, ukagira ngo uriya mukobwa arakwemera. Ngaho reka rumutere ingabo mu bitugu, tugende tujayo turebe. Umva mbese, umva ngo kirarindagira wagira ngo ngo gitamira amabye se, ubundi uri kuvuga Ugize ibyo. Wamanje watuza ukareba ko njye ndabikora, njye ndabikora kandi urabibona. Reka tureke kuvumbaguzwa ibyo bintu byose, mbwira icyo wampamagariye. Nyine nicyo ngicyo cyo naguhamagariraga, basi umva shemane, tujyane, wenda wanandera ingabo mu bitugu ubundi. Ah, ushaka ko nkwerekeza? Eh. Ah, ngo tugende ndabikwemerera, n'ubundi se ko ntacyo tudasangira. Umva bro, ariko rero mfite igitekerezo. You will move out of this house. Nyine uri kureba uriya mujama, uriya Mirindabigwi. Murindabigwi, shaka Njye shaka. nshaka ko tujyana, hasigaye tukagira amani, sibyo? Akaba ari bidufasha mukatugenda ubundi. Kandi shaka baramumbwe shango nta gikobwa kija kijya katira. Ngo ndacya, ariko nawe nyine arabizi, reka basi tugende tumwifashishe, sibyo? Ntacyo, reka nkufashe tugereyo tumurebe nyine. Kiriya cyana ndabizi nanjye ni danje, ariko ntabwo twakimenya aho twakigeze. Baramumbwe, tugende tugereyo noneho nikidukatira ndahita amenya yuko kirenze. Ngaba ni mu mashyamba kuzi. Ndabizi nawe urateganya. Mwe mugiye kunyishyuza. Ah, uratubona ukikanga, humura ntabwo ari rya deni rituzanye sha, ahubwo twari twanakubuze. Bimeze bite se G? Uzima. Mwana. Kangubwire. Ngaho se. Sa gikorwa cya hano cyo mu cyaro cya Karikata simani ntabwo ukizi. Cyese kandi. Kiriya gikorwa cyo mu cyaro cya Karikata. Muri bazima se, seriye muri kwiyaminiya tugende. Umuhanda ngo turoze amasura ukubona turi kugira ngo turi imirambo zigenda. Tukabazaniye turi. Ahubwo dupanga, uratwemera kuduherekeza, ntubyemera? Ah, ibyo byoroshye. Nyine ni ukuvuga ngo twari dushaka mani kumutereta, ariko twabuze ukuntu mani twabigira, none se twabigenza gute mani? Ako kanjye nga highlight. Tugende. Ducomoke se. Si muri kwiyaminiya. Yo, G, Tugende, tugende, icyo nicyo nkwemera musaza, twagiye. Icyo ngicyo. Manze njeyo. Iwabo ni hamwe. Iwabo naho. Ni ahangaha. Nje ndahazi, nashatse n'amakuru. Ahubwo murebe gake. Jesus is Lord. Nari nabuze n'umuntu wunganiriza, ibyo byaba ari byiza, nta kibazo. Sha, nari nagukunda. Nguma mfite ubwoba. Murindabigwi naje. Si ubwo kunyura aha ngaha hari inzira. Wagira ngo utaye matabaro cyangwa ikirunga cyawe cy'umujyi wa Goma n'ugeze nyibwaho baganira ku bunyuza n'ibyo ugiye gutabara. Jesus is Lord. Ntangiye kuvumvura sikuba nyuzanga nkaba nkubonye kukuvugisha ni icyaha nkagiye muba neza, ariko nyine ibyo ngibyo tubyihorere. Buriya wagira ukuntu Ariko ntunywere hariko ntunangire kwanza. Tubaburetse nubwo Mbese turi si- muri korona, ariko njye nta korona mfite. No kubuyizanye mbwiwe n'iki si uvuye. Nose uri Mbere icyo uvuye mu uvuye. rugo mbwira ikibazo wana. Vumbura nyine ibyo ushaka kuvumbura abantu wumve. Uretse mubwire. Mbwira ariko nyine ntunkoreho. Mvumbura ibyo ushaka kumbwira nabwire. Tangira njye narakwikundiye ukabona ko ntabwo wagahereza agaciro koko. Urabona njye nakundana nawe. Kubera iki? What? Ibaze kwere tujye njye nawe ngo turabasheta. None se ntabwo byaba Njye nawe umuha gusa ntabwo batora bayatekereza iki? Tekereza ko dukundana gusa Ntabwo warabyibagiwe. nakundana nawe niba aribyo byakugenza agafata inzira. Kurikira urutoki. Ako kantu akaba gakwiriye like. Kurikira urutoki ugenda inzira yakuzanye urayizi. Nta Ntacyo kindi kandi bitwaye. ngiye gukorana nawe. Ntacyo bitwaye. Mfite n'ubwoba, ndumva ngiye no kwinyara. Oya, ni wewe, ni wewe, ni wewe, genda, genda, genda jayo. Oya, genda, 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 genda. Wese uragenza n'iki hano kandi? Ugenzwa n'urukundo. Akusore rw'iki gihe bitiye wakweri wasanga nawe uri muri ba bandi birata ibikuyu n'ama etaje nta na nyakatsi mwigirira. Ngavumbura nawe. Ibikuyu se biruta ino telefone mfite? Nyine telefone se. Oya, ariko njye nkeneye umukunzi. Ntabwo nakundana nawe pe. Njye ntabwo nakundana nawe. Wanyumva bwanjye. Utankoraho. We move out of this house. Sere rwose bwo muri ariko muri iyi karitsiye nijye mukobwa mwabonyemo njyenyine, nta wundi mukobwa urimo mwajya. Ni wowe mukobwa nabonye mu ikaritsiye, usibye no mu ikaritsiye, ku isi hose uri uwa mbere. Uzashakire n'ahandi, njye ndumva nta kintu navugana nawe. Bebe, Gusa nyira wambabarira. Imbabazi ziba kwa muganga. Bebe, Nawe wambabarira basi usa mfukame. Inzira yakuzanye urayizi cyangwa ntayo uzi? Bebe, no kubera kugukunda nanayibagiwe. Inzira yakuzanye urayizi cyangwa ntayo uzi? Nanayibagiwe. Va mu maso, ntabwo Basi nta nubwo nkeneye ngo kubona mfashe. ntabwo iyo sura yawe nanyikereye mu maso yanjye. What? Nakubwiye ngo inzira yakuzanye urayizi. Bebe, njye ntabwo naviramo aho. Utamenyera uretse no kukubona imbere yanjye nabwo Basi basi. Ushaka gutaha ushaka kuva hano bibaye nabi, winyegera winkoraho. Nababwiye ngo ntabwo mwikaritse njye mukobwa urimo we njyenyine, muzanye mushake n'abandi kwanza ntabwo uri no ku rwego rwanjye. Basi se nta na murumuna wawe ugira? Bagira ati Aba ari wowe. Uzajye kubariza ahandi. Reka nigendere nyine ubwo ngubwo. Ugenda ahubwo wari wanatinze. Bana nyine. Wari wanatinze. Bana ntacyo bitwaye. Genda nyine, genda, genda, ntabwo nkeneye kukumva. Nzanagaruka. Ugaruka gukora iki? Basi ngaho imana akanamba kawe. Nta telefone ngira, nuyikenera uzajye kuri MTN bayiguhereze. Bana. Si bikari usigaje kujayo, umukobwa yankatiye do, yankurijeho mwana. Kumana na kwinyara. Njye ngiye kumuririmbira. Ugiye kumuririmbira? Aha, genda, genda. Indayamura. Ubu umenye ko hariho COVID, ibyo bitatu byawe ukazajya wabiraritse murabona. Njyewe ibyo nibyo nakubyinira, ndaza nakubyinira njyewe ubwo njye nakubyinira nabuceze nagushimira. Ariko ubuzima bw'iyi minsi rwose ngewe uranyabe utankora. Njye nagushimisha maze ni wa muntu muba muri no mu buriri akaza umva ngagucezereza maze njye njyewe ntabwo sawa utemera bogari ngagikemera ndakubyinira ngakuzana ngagufata. Utankora hose. Umva nka baby, none se nashakaga ku rukundo. Ugize ngo iki? Nashakaga ko Ndakubwiye ngo hano ntabwo ari washakira urukundo. Umva none se, umva sinyaka ikibazo namwe ni uko mwishana ukagira ngo ni iki nawe waba se mwana ubwo uko nawe uri kuzisaba urukundo uri umusore ubu sinagusaba 5000 by'amavuta. Njyewe naje ndanagucezereza njye ni cya cyamamare bajya bumva. Ikariso ukayingura urumva we navuga ni si nawe kweli. Njyewe usibye n'ikariso nako tagisi nayigura ariko aya nyina ni ukuvuga ngo guca navuye jebingi sibyo ni ukugira ngo nyine tuzagire nyine gira sibyo mani nawe pfusha umva nyine umva mani kugira ute ngo ushaka urukundo ndarukwiriye njya umva njyewe waje nawe gushimisha mani nje nga radio ntiwazakwirwa ugura na radio. Gabanya amagambo yawe, gabanya amagambo yawe mubwirana. Ndumva unaremera. Iminota ibiri bavuye hano. Iminota ibiri nawe ni myinshi rimwe kugena kasere rimwe umva nyine iyo telefone rimwe mbare kabiri wagiye rimwe Shaye bandine niba ari cyo kintu cy'abana abantu bigenza bize wazibya kigoreye cyakigugu ariko njyewe kizaneme agashakemere bikaru yemeraga nicyo mbona ashobora kwemera mana. Nje namubwiye ngo ngazanzubiza umuntu umugabasha guteretaga akabyina ahubwo reka nkubwire nyine nkubwire weho kiriya gikobwa n'ubundi twese cyane dukatiye nta heza hindusha kiriya gikobwa tuzanagitega tugikubite tugiterere amaguru kiriya gikobwa ubundi kigeze ngo ni icyatari cyo kiriya gikobwa cyo mu cyaro cya Karikata tuzanakereka twicare.